kumu si wanze kwira twibuka ijoro ryanze gutana ijosi ryibasiwe bitavugwa igihugu cyuzuye imiborogo ubwoko bwahindutse icyaha twibuke byabe bitavugika umuntu arengwa n'ibyo areba namurengeza abona n'ubuhumyi hirya bicanwa n'uwabahishe uhenda henda ngo mwicwe vuba izubwoko mutahanze akarere ishyaka cyangwa isura hari n'abaziraga umutungo u Rwanda rwacu rwaraguye abanyamahanga urabuye bari baje bakanga abashakanye baratemana abana bicwa n'ababyara twarapfushije abanyabwenge imanzi zitangiraga abandi babasaza wuje inama n'ababakecuru b'impanuro barapfuye n'abari mu nda twarabakundaga turababura ikibi cyanyu tuzacyusa bana b'u Rwanda tuzahora iteka abantu tubura ibintu u Rwanda rwacu rusubira inyuma y'amajyambere yarasehewe y'amashuri n'ay'amavuriro nta n'uwabivuga ngo abiheze icyabishe nticyarutse u Rwanda rwacu ruteze amaboko ngo turugarure birashoboka hafi aha tuhige neza kandi Imana ifasha abatwaza twarabakunda.
tizareka kwigunga abamugaye n'abapfakazi baseke abasizwe heruheru bamewe amaganya yimuke twizere niba tuyoboye